kumva abantu benshi base barakara akakubwira ijambo yaje kuritekereza nyuma akazabura nk'uko avuga akava mu mbabare naye narakaye kubereke n'ukubera ko yabanje gusohoka mu bwenge arangiza za kuvuga ikintu ntabwenge burimo ubwenge bugarutse aza gusanga yavuze ikintu mutatovuga dusize ko mutekereze akakanwa kari mu gutukana niko kari mu kuvuga iby'Imana akakanwa tuza dukoresha twadutukana akakanwa tuza dukoresha twatuvuga abandi bantu nabe akakanwa tuza tuvuga niko kanwa tuza twongera tugahimbarisha Imana uzikwi umuntu akubwiye beya ngo be ndagushaka akaguhamagara ngo twicarane yes ngo dusangire fanta mukaganira mukamara na masaha atanu arimo kukuganiriza ibintu ashaka uzikwi n'ubura yabaye akubwiye aba yakubwiye ngo se waje ukantiza ubugingo bwawe nkabandi kubukinisha waje ukabuntije ubugingo bwawe kabandi kubukoresha ico chaka turagana n'umuntu akakuganiriza makuru gusa yishake ukamutaha umusi wareza nta muntu wakubwiye makuru komeza nkore kuri piano ukeya ni mvuga ugabanye ni yego imigani 18 ku murongo wa 21 Rinda neza ururimi rwawe kuko ari rwo ruzatunga ururimi akantu gatoya nyamara amagambo yako arakomeye kurusha kuko ururimi tubona umugisha kuko ururimi tubona umuvumo rinda neza ururimi rwawe kuko ari rwo ruzagutunga haleluya haleluya semene me amen some mu gitabo cy'imigani 18:21 muhageze mwumva ukuntu biriya yavuze n'abatayifite ni ye mwari mbonetse ngo ahubwo nsome mwumve nshima imana kubwo ino sawundi nziza cyane bibiliya iravuze ngo ururimi rwo rwica kandi ni rwo rukiza uza rukora ibintu bibiri uza rwica cyangwa ugakiza abarukunda abantu bagize gute barukunda bazatungwa n'icyo ruzana eme ngandi munyufi haleluya turashari kumwe rinda neza ururimi rwawe kuko ari rwo bibiliya ngiye kurangiza sintinda no kuri mpamvu nifuje ko bavandimwe ari bo babanza kwarugira ngo bigishe umwanya usa nkaho uhagije nindangiza ngiye wenze kubasuhuza tuganira ijambo ry'Imana ndashimiye ubuyobozi bw'itorero ababyeyi bacu Imana ibahe umugisha ko mutwemereye ikintu uhereza umukozi w'Imana akishima ntabwo ari imodoka samazo ni ikintu kimwe gusa ni ukumuha umwanya wo kuvuga Imana eme ubumugiriye neza ubumuzimanye ubumwitayeho ubumukunda ubumukoreye byose mpaye agaciro abantu bose batanga amafaranga yabo kubwo gushigikira ivugabutumwa Imana ibagirire neza muvandimwe n'abandi bose batanze ayandi Imana ibagire neza Blaise wabitekereje Imana imugire neza nimenda hamwe yanjye famiye niriye aba ni ba data bakwe mu buryo bw'umubiri nabyo ni byiza sikwiza se korera Imana n'abavandimwe n'ababyeyi ni byiza cyane kubera ko nabaza basinda baza basangira ni bisanzwe ndashaka kubaganiza kano kantu kitwa ururimi sikarekare muzamwira se ngo ni rurerure rugira santimetero zitatu runo gutya rugira santimetero zitatu ariko kubera ukuntu rukomeye ruza rukomeretsa umuntu uri muri Amerika eme akomera kumvise uri hano ruta murebe Imana yadushizeho amenyo kugira ngo tube turukingirana ishiraho umunwa ngo tube turukingirana ariko rwaratunaniye byaranze ari abagabo ruza rubananira abana rukabananira abapapa rukabananira abantu bose rukabananira umuntu akavuga ijambo ukazutekereza n'umwana n'umugabo yabiteke byakenze kuti no kino kijambo avuze byagenze gute kimurumva abantu benshi base barakara akakubwira ijambo yaje kuritekereza nyuma akazabura nk'uko avuga akava mu mbabare naye narakaye
kubera iki ni ukubera ko yabanje gusohoka mu bwenge arangiza aza kuvuga ikintu nta bwenge burimo ubwenge bugarutse aza gusanga yavuze ikintu mutatovuga kandi man yaduhaye ikintu cyitwa amatwi abiri umunwa ubumwe nabajije abantu ejo bundi ndababaza ngo uku turi mu kuvuga gutya dufite umuntu umwe mutekereze tuza kuba dufite nk'iminwe ibiri isi bimeze gute Muzamugira ngo amatwi amaziki amatwi afite ikintu kimwe nukumva ugamije kumva ariko twebwe turimo kumva tugamije gusubiza kubera ku rurimi ruza rukurya rukakurya uzamutega amatwi utari wumva ukavuga akagwa gusuko nari mvuze ukongera itonde Imana yaduhaye amatwi kugira ngo tubanze twumve dutinde kuvuga tuvangwe amen Muzamugira ngo abantu baheze inyuma y'inzu y'Imana bre muzeho ngo abantu baje mu nzu y'Imana ntibafatwa niki basanze aba mu nzu y'Imana batazi kuvuga iby'Imana neza basanze bataramenya kubivuga neza umuntu azavuga yaraza undi akavuga uko ashatse undi akavuga uko ashaka dusa n'Imana mu bintu bine kwa kuno umuntu azabira ngo ifoto neza ni ibintu bine niyo tuvuze niyo dutekereje niyo dutwaye niyo n'imiterere Dusa n'Imana mu uko duteye tugomba gusa n'Imana uko tuvuze tugomba gusa n'Imana uko dutegeka tugasa n'Imana uko imiterere yacu iteye ibyo bintu biniyo tubyujuje nicyo rye yacanzwe kiba muri tangiriro rimwe ya 2026 kizakivanga Imana iravuga ngo tureme umuntu ase na dusa n'Imana tuvuze dusa n'Imana tugize gute tuvuze nimba ibintu uzuvuga Imana itobivuga nta mpamvu yo kubivuga Tuvuge ngo amen. Hallelujah. Ni ibintu uzutekereza rosho. Ukabitekereza uzositukata. Uvuge ngo bino ntekereje Imana yobitekereza. Ukunguka Imana yotekereza guteranya abantu. Nimba bino ntekereje Imana tobitekereza. Nta mpamvu kubitekereza. Kandi Bibiliya iravuga ngo icyo umuntu abiba ncasagira gute azasaru. Nutera guteranya abantu ukabitera nukuru uzosarura kutumvikana kw'abantu kandi ntacu bizokumarira bizoba bimaze iki Imana idushaka dukishijwe mu kuvuga cyane uzoza uvuga umuntu avuge ngo uyu ni Yesu wavuze Yesu yari umunyamahoro yaramukunze cyane mwumva ikintu Yesu yakoze Yesu yahamagaye abagabo b'abarobyi batari bafite amafaranga ahamagara abagabo bize bafite ubwenge ahamagara abagabo batandukanye bafite imico itandukanye Yesu ntiyabagateranya wenyine ngo agende abateranya akabihangana akamenya ko Yuda akunda ifaranga yaje gusenga na Yohana Yesu ntavuga ngo avuge ngo ariko buriya Yuda nubwo yajemo nawe ariko akunda ifaranga Yesu akabiceceka Yesu yaba ari kumwe na ba Petero Yesu akagira gute akabiceceka abo Yesu ari kumwe nabo bose Yesu araceceka kugeza igihe agiye arababwira ngo nimusigarane n'umurimo w'Imana musigarane n'umurimo wiki w'Imana kokizwa ESID dusize kuvuga dusize mutekereze aka kanwa kari mu gutukana niko kari mu kuvuga iby'Imana aka kanwa tuza dukoresha twadutukana aka kanwa tuza dukoresha twatuvuga abandi bantu nabi aka kanwa tuza tuvuga niko kanwa tuza twongera tugahimbarisha Imana abantu batunga ururimi barukunda bazatungwa nibizana nabyo Kongera turimbe ka karimba buke ya papa. Ururimi nakamugatuye nyamara amagambo yango arakomeye kurusha amabuye. Ururimi tubonesha. Imana ihamagaye abantu ikaguhamagara dutira Imana iguhamagaye ntabwo ari Imana y'umuswa ku buryo nirwo kukwigisha kuvuga ntabwo ino Imana ihamagaye abantu izi basigira ikintu cyitwa sinkwigisha kuvuga Imana ihamagaye abantu izi bigisha kuvuga
Imana ihamagaye umuntu wiriya izimwigisha kuvuga. Haba imvugo zirindwa ariko reka mvuge zikeye. Ikintu cya mbere, ijambo ryose ugomba kuvuga uzoze ubanza uritekereze. Uzoze ubanza utekereze. Uzoze ubanza uritekereze. Ikintu cyose umuntu yavuze atagitekereje gifite reka mumenye ko tuzobibazwa imbere y'Imana. Rutoni, tuzohagarara imbere y'Imana tuzoza kwibwira ngo n'amagambo yose navuze ngo nukuri ngo nukubera ko ari wambaye ururimi. Hoya, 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 hoya. Hari kintima ubundi ntiyazavuga ururimi azavuga ubwenge. Igihe wavuze nabi watandukanyije ururimi n'ubwenge. Kuvuga nabi ni ugutandukanya ururimi n'ubwenge. Ntiyazavuga ururimi azavuga ubwenge. Ijambo umuntu aza yicuza si uko arivuganye ururimi, ni uko arivuze nta bwenge burimo. Tuvengwe me. Reka mba urugero. Umuntu agiye kuruzi yagera agacika ari no gufuka rya hangaha. Kubera ko hano hadafatanye naha tiyobasha guterura ijerekani. Siko byogenda? Tiyoshobora guterura ijerekani. Uwo muntu yakoze accident kubera ko ingingo zatandukanye ni ko umuntu ameze. Uru nururi ubu nubwenge uru nururimi. Bihora bifatanye. Ubwenge busabubwira ururimi ico bivuga. Nuhura n'umuntu akakubwira ijambo ritari ryo. Rukaza wihutira kurakara. Ahubwo uzogenda ugura isukari uje kumusura yagize ibyago ururimi rwatandukanye n'ubwenge. Rinda neza. Yagize ki yakoze accident ururimi rwatandukanye yakuzishana uzoza umutwaza so mbere yuko umuntu ubundi yabavuze ngo ijambo think rirasobanura ngo siki kintu uvuze ni ngombwa kirafasha kivuzwe mu mwanya hari uwo kiri buze gufasha niko baza bita gutekereza warangiza ugasohora akajambo warugiye kuvuga hanyuma kakagira impact mu bandi bantu. Bibiliya yaravuze mu gitabo cy'imigani ngo umuntu ushaka guteranya abavandimwe ngo ntakinda azakora ngo nukongorera gusa nuko uzagera kuri iyo shuka mumubwira ngo be azamavuga ngo se akubwiye gute Felix ngo nukuri ntakwambwiye ngo yaya arakukubwiye oya ntakwambwiye arakukubwiye oya ntakwambwiye bakama bashwara kandi nukuri ntakona navuze gusa namugiye mu matwi ngo ikintu kiza giteranya gusa abavandimwe ngo nibyongorerana. Tuvuge ngo yeme cyo ni kimwe. Chakabiri ugomba gutekereza mbere yo kuvuga. Chakabiri ugomba kuzoza ubwenge ururimi rwawe. Hariho abantu batazi gukora icyo bita control of tongue. Ntamenye kugenga ururimi. Yazavuga amagambo atanu, atatu kera akaba arasobwa. Yavuga atanu, atatu akaba arasobwa. Ibyo ngibyo ni ukwitonda. Ni ukwitonda. Niyo mpamvu Yakobo yavuze ibice bitatu umurongo wa mbere. Aravuga ngo ururimi ngo rwuzuye gusa ngo ubusabwe. Ngo meze nk'uko osa umwambi mu ishyamba ryumye. Icya gatatu, ururimi. Amen. Hallelujah. Mugomba kwirinda imvugo mbi. Imvugo niko Petero yanditse wa mbere bice bitatu murongo wa 10. Yaravuze ngo umuntu ukunda ubugingo, ngo akunda no kurama, ngo zabuze ururimi rwe kuvuga ikintu kibi. Ubundi mureke mbabwire. Muzi ko twebwe tudafite uburenganzira bwo gusubiramo ibibi abantu bavuze n'ubwo byo bari ukuri. Ntabwo dufite uburenganzira bwo kuvuga ngo iki. Mureke mbabwire ukuntu tutagira ishaka ry'umurimo w'Imana. Nimba njyewe Felix nakaza nkora ibintu byiza narabahagaze imbere nkababwiriza nkababwira ijambo ry'Imana ukumva ko nakoze agakosa gatoya ntugwire kukamishira ukwire kuzuka kanyigisha ariko ntufite uburenganzira bwo kugenda ukavuga hanze atari uko cyane wanankunze ari ukugira ngo bwa butumwa navuze imbere y'abantu budata agaciro ugasa nkaho uvugiye ubutumwa cyane kuruta uko uvugira Felix. Semeni eme cya gatatu cya kane. Nimuzi ko Paulo yandikiye Timoteyo ibice binengera ngo 12 aramubwira ngo Timoteyo ubere abantu icyitegerezo. Yego? Yego. Ntagira umuntu uhinyura ubusore bwawe ari kubera abantu icyitegerezo. Ntiyamubwira ngo gukiranuka ntiyamubwira ibi yamubwira ngo kubuzuzugira gute uzuvuka. None mwebwe iyo mubonye muri mukone amagambo yose ari mu gucaho mukabona umuntu wese aravuze umugabo akicara handa akavuga ibyo atarakwiriye kuvuga umumama akicara handa akavuga ibyo atarakwiriye kuvuga abakozi b'Imana bakicara bakavuga ibyo batarakwiriye kuvuga muri mukone mwebwe ari ukuri ntabwo ari ukuri. Dufite akanwa kamwe keme kuzoza kaganira ijambo ry'Imana kakavuga Imana nta yandi magambo yo hanze.
Soma soma igitabo cy'ibyakozwe n'umwe bice 10:20. Mura baje muri Antiochia intumwa abakijijwe benshi ntibakijijwe kubera ko babwirije ngo intumwa gusa zageze zikora ikintu cyitwa kuganira ijambo ry'Imana Abagiriki barafatwa barabango aba bantu bose baganira gusa ijambo ry'Imana bo nibantuke barakizwa itorero ratangira bararifata bariheza baranaba baranabagenda itaruso afata uwo bita Paulo aramuzana muri paruwasi aramwanga ngo Abagiriki bagira ubwenge uzoza ufasha kubigisha aragenda aravuga ngo ikanisa ritarimo ubuhanuzi n'abantu bazabigira ibyigenge aragenda aja kuza n'uwo bita Agabo ikanisa ry'Imana rirakunda ritera imbere kubera ko Agabo yari umugabo w'umunyangeso nziza bikomotse gusa ko abantu bemeye kuzoza baganira ijambo ry'Imana ndashaka kubabwira ngo kora icyo bita habit mwimenyereze kuganira ijambo ry'Imana Rinda neza turi kumwe tuvuge ngo amen hallelujah mwimenyereze kuganira ijambo ry'iki mureke mabwire kano kajambo ninda ngiye kurangiza asigaye ikintu kimwe uziko umuntu akubwiye beya ngo beya ndagushaka akaguhamagara ngo twicarane yes mudusangire fanta mukaganira mukamarana amasaha atanu arimo kukuganiriza ibintu ashaka uziko n'ubu yabaye akubwiye aba yakubwiye ngo se waje ukantiza ubugingo bwawe nkaba ndi kubukinisha waje ukabonteje ubugingo bwawe nkaba ndi kubukoresha ico shaka turaganira n'umuntu akakuganiriza amakuru gusa yishake ukamutaha umunsi wareze nta muntu wakubwiye amakuru byatewe n'iki ubugingo bwawe wabwandaritse umuntu arabufata abukinisha uko ashaka amen haleluya muse mute gutega amatwi umuntu nicyo kintu gikomeye kuri nosi nicyo kintu gikomeye ni umuntu ushobora kwicara akaguha umwanya akakubwira ngo nguteze amatwi nicyo kintu gikomeye iyo atakwishe aza kurema mu mugabo kumaraga ngo twese ni ukudusa dusa uko batubwiye ukudusa turi resulta z'uko batubwiye ni amakuru twakiriye ni ukuvuga ngo iyo umuntu yakiriye icyo bita wrong information azabaho mu buzima butari bwo iyo umuntu yakiriye amakuru y'ukuri azabaho ari umugabo semen amen amen cyanyuma rawundangize igihe cyose uzabumbura akanwa uzaba ugiye kuvuga ikintu gishobora gukomeza undi muntu uzaba ugiye gukomeza undi cyamaze mubona ubwoko bwacu bugira akantu kamwe umuntu aza guhamagara akakubwira rubone ndagushaka akakubwira amakuru ya Felix akayakubwira aketsa yarangiza akamakubwira ngo rubone uri inshuti yanjye aya makuru ni ukuri ni wowe muntu mfite hano inshuti yanjye nari nabuze uwo nyabwira none uyaceceke wabyumvise yarangiza akakwita iki inshuti kandi ntimuricarana n'umunsi n'umwe ngo akubwire ikintu cyamunaniye ndababwiza ukuri kurya si ubushuti aba yakwizeye aba yakubwiye ngo kubera ko ari we muntu nzamo nawe uvuga cyane reka nkubwire amakuru zose uvuga kubera ko nzamo nta bangu ugira reka nkubitse amabanga uzobwira abana muzi ko mu gitabo cya Matayo 12:35 ndarangije tuvuge ngo amen haleluya mu gitabo cya Matayo 12:35 36 muzi ko hazavuga ngo amagambo yose y'imfabusa umuntu azavuga ngo azabazwe imbere y'Imana bibiri zivuga ijambo ry'Imana niko ntekereza niba atari bya ntagatifu izivuga ngo amagambo yamanjwa amagambo umuntu adafitiye gihamya uzoyabazwa imbere y'iki y'Imana ntabwo uzajya kubwira Imana ngo yibwire ubwire rutore ngo sase ngo nanjye ngo aya makuru ngo nari nizeye runaka ngo niwe yampaye Imana izakubaza ari amatwi yumvise n'ubwenge naguhaye niki gifite agaciro tuzajya kubwira Imana ngo ni amatwi nateze ngo urabona Imana yaduhaye ubwenge igitabo cy'imigani kiza kivuga ngo ikiza kiranga umuswa ni ukwemera ikivuzwe cyose ni ukuvuga ngo umunyabwenge ntazemera icyavuzwe cyose azabanza agacisha mu kayungiro akavuga ngo aya makuru si amakuru yo kubika hari amakuru ya Yesu Kristo ngomba kuba mfite mu mutima tuvuga ngo amen hari amakuru ya Yesu ngomba kuba mfite mu mutima aya si amakuru yo kugira gute ndakubwiza ukuri kw'Imana nimba ari umuntu uzaguhamagara akakubwira amakuru yo mu muhana y'urugamba ntabwo ari uko akubaha ni uko aza gusuzugura ntabwo ari uko ukubaha ni uko gusuzugura uko tuvuge papa Joshua uhamagara